Wowe ngo uri perezida wa nyina y'imbwa. Inyana y'imbwa ni so wabyaye imbwakazi nkawe, ugasebya perezida wacu ngo Wowe ngo uri perezida wa nyina y'imbwa. Amagambo nk'ayo, uraza ukanywa uburozi hano bwagusaza, ukaza kuvuga u Rwanda. Ariko reka nkubaze ikibazo, wa mbwakazi we: u Rwanda uvuga uraruzi, cyangwa upfa kwivugira gusa biraho kugira ngo wakumva gusa agukuramo urwo rurimi nkarusosoramo, nibwo wagira ubwenge, wa mbwakazi? Komanyoko. Nawe kumanyoko, wa mbwakazi we. Ikintu kiratumbye, wagira ngo kijunditse uburozi. Kanyoko ngenda. Nawe kanyoko, wa mbwakazi we. Ukongera kumvuga mu izina, nzagukubitisha inkuba kandi uzaba ureba. Nzareka kuvuga uwo mwaka wawe ngo ni izina, ari uko nawe uretse kuvuga u Rwanda nabi. Ariko izo nkuba muza hano mukavuga mukarata, muzazizane duhangane. Uyu muhanzi yaririmbye neza ngo ni intare ziyobowe n'intare. Uri mwiza, usa neza, useka neza, ndetse kandi uririmba neza. Ariko mundebere iyi mbwakazi hano uko rusa, gifite ibibere wagira ngo cyonsa ingona. Ariko narabivuze, ntabwo wakwanga u Rwanda ngo uruvuge nabi, ngo ugire isura nk'iy'abandi bantu. Komanyoko. Nawe kumanyoko, wa mbwakazi we. Nzagukubitisha inkuba kandi uzaba ureba. Ariko izo nkuba muza hano mukavuga mukarata, muzazizane duhangane. Mugabo wa mugabo yaririmbye neza ngo ni intare ziyobowe n'intare. Ni ubwa mbere hano mu Rwanda numvise indirimbo nziza. Wowe ngo uri perezida wa nyina y'imbwa. Inyana y'imbwa ni so wabyaye imbwakazi nkawe, ugasebya perezida wacu ngo Wowe ngo uri perezida wa nyina y'imbwa. Ariko reka nkubaze ikibazo, wa mbwakazi we: u Rwanda uvuga uraruzi, cyangwa upfa kwivugira gusa biraho kugira ngo wakumva gusa agukuramo urwo rurimi nkarusosoramo, nibwo wagira ubwenge, wa mbwakazi we?